Ariko nza ku umuproducer wankorera indirimbo aza kumpamagara, arambwira ati: "Wowe ya mpano, ntabwo ujya umpa amafaranga, wateye imbere none ntabwo wigeze uhindura umushahara kumpa, ugomba kunyongeza amafaranga." Producer wawe? Yego. Maze producer amaze kujya ambwira gutyo, ariko nkajya numva umuntu wamugiye mu matwi ni Pazo. Ni Pazo. Noneho Pazo aza kumwicaza, ndamubwira ati: "Ariko se Pazo, tekereza, ushobora kumubwira yuko dukorera amafaranga guhera mu kwa mbere, yego twabonye ibiraka mu kwa kabiri, ukwa gatatu, ukwa kane nta biraka twagize. Wowe ubwawe ni wowe nitumiraga kuri banki kubikuza. Mu by'ukuri ubona amafaranga twakoreye atarashiriye mu kuyajya muri ayo mezi yose aciyeho nta biraka tubona." Noneho ikimbabaza, nawe akishyira mu mwanya w'abantu bumva yuko mfite amafaranga kandi tubana, kandi nta n'aho umuhisha. Nkavuga: "Se uyu musazi ubu ntabwo ubona yuko koko amafaranga tuyakoresha, ko ntaho muhisha, ko mutuma kuri banki, ko uba uzi balance isigaye?" Umva uburyo twabanaga, n'umubare w'ibanga wa telefone yari awuzi. Arangije arambwira ngo: "Hoya," ngo uba ugomba ngo kubishyura. Ndamubwira ati: "Nimbishyura rero, ibintu hano bizapfa, uko tubayeho bizagabanuka." Nibwo rero igitekerezo cyaje, leta mubwira ati: "Okay, niba ubona ko mfite amafaranga, nanjye kugira ngo wumve ko mfite amafaranga, ngiye kukwereka ibintu tugiye gukora. Tugiye kukuza akazi kacu, ujye kwiyishyurira inzu, nanjye nisigarane. Noneho niba koko ubona ko aka kazi kavamo amafaranga menshi, ubwo kazavamo amafaranga agutunga, kavemo n'amafaranga kwishyurira inzu, ndanakongerera amafaranga naguhaga. Niba naguhaga 10%, ndaguhereza 20%." Hadaciye iminsi 3, nagiye kubona mbona ndi kumwe na Papa Cyangwe, screenshot z'amavideo ngo nambaye ubusa bazohereje Papa Cyangwe. Ndavuga ati: "Reka reka." Mu mutwe wanjye nahise mvuga ati: "Umuntu izi video, umuntu wagiraga access muri telefone yanjye ni Pazo." Ubwo Pazo niwe izi video uzitanze. Pazo mpamagaye nsanga yamborotse. Nibwo namwe nahise mbona live icicikanye, ndavuga ati: "Sizi video." Noneho njyewe izo video ntago mpakana ko nari nzifite, ariko mu mezi nari narazisibye muri telefone yanjye, mu mezi nk'atatu yari ashize. Kumva ubwo Pazo we izo video yari yarazisevinze kuri telefone yiwe. Batangira kumwohereza n'izindi screenshot z'amavideo ye. Urumva umuntu telefone y'umuntu amabanga menshi aba arimo. Sanga telefone yafashe kopi ya telefone ayimurira muye. Nuko rero byagenze, birangira bibaye gutyo nyine. Ni ukuvuga.